Yagiye kunzana kubera ko ibyo udashoboye ngomba kubimukorera nkamunezeza. Aka abagore b'inshyomotsi baragwira kweri. Ubu nk'uyu nguyu yaturutse he ku buryo ruhurura ikuzana ikakugeza ahangaha? Yandi inshyomotsi. Utari ishyomotsi isuri Wa mufuka we. We, umugongo barawuciye we. Basi so. Telefone yaraso, telefone. Uriya mugabo ngo ni so, muhamagara umubwira njyane kwa muganga, mubwira njyane kwa muganga. Neri, ubwo ndapfuye sasa, ubwo sasa ndapfuye rero. Ndeba wamuhamagaye. Mama, n'ubundi ntawe uri hano, mera neza, ni njye nawe duhari kandi sinakuvaho. Kigore kiri kunywa. Ni karibu. Utandamutse se? Oya, bandamutsa. Nagusoza, nta kibazo. Erega ni umuco nyarwanda, mwana muto, sibyo se? Aho humura, rega rega, uranasa neza mwana mu gikombe, niko yiye. Muri mwebwe mwembi uwo bizananira. Yes, niba bimunaniye nagenda. Urantesha umutwe, nta n'isoni, niba binaniye mugende. Tubigire gute, mama? Sibyo? Ego. Turi buze guhura kandi hano mu rugo, sibyo? He, turahurira he? Umva, mbaze mubwire ikintu nshaka ko njye nawe tuganira kandi ndisereye kuri ino nshuro, mbabarira nyuma. Mama, mama, mama! Kuryamye mu ntebe wabyuka ukajya mu cyumba. Nawe uzaza ukomeza umwawe. Wabyuka ukaryama mu cyumba, ntubona ko kuryama ngaha mu ntebe? Numvaga ashaka kuryama. Kuryama urarwaye, mama? Nanjye muzima. Wabyuka ukaryama mu cyumba. Ubu se uragira ngo ibitotsi byanjye ntubyishe? Uhise unkura mu bitotsi, ubu se naba nkibibonye? Nabyishyira gute? Uragenda ubikomereze mu buriri. Ntabwo naba nkibibonye. Mama, rero hari ikintu nshaka kukubwira. Mbabarire. Mbabarire rero, sinzi. Ese wabaye iki? Ntacu. Ni umubyibuho. Urabona, mama, nateye inda. Iki? Nateye inda. Wateye inda se wahe? Umukobwa. Wahe? Wa wundi wa Ariko narumiwe rwose, Foromina, narumiwe. Wateye inda uwahe? Umukobwa? Ntabwo nakubajije ko ari umuhungu, ndabizi ko ari umukobwa. Batera inda ni uwahehe? Wa wundi? Ubwo urasoje nyine, message urayimpaye, ingezeho. Kuki wumva utambwira umukazana wanjye, mbashe kumenya uwo mukobwa, menye umukobwa ugiye kumpereza umwuzukuru? Ndamukubwiye ucurabura cyane. Ariko reka nkubaze, ibi noneho ni ibiki? Njye ndajya kurakara, ndakazwe nuko ugiye kumpereza umwuzukuru. Naba ngize amahirwe ahubwo ngiye kubona umwana wanjye ugiye kuzajya uza tukirirwa, nankirirwa ngateruye, nkagaheka, nkagira ute. Ubwo najya kurakazwa n'iki? Byo gushimisha ndamu Mwana wawe, byanezeza cyane ku rwego utabyumvaho. Ni Neri. Neri? Urankanze. Uyu mukobwa nyirankotsa? Ego. Ntabwo nakubwira. Ako se kukomanzi wari urinze ujya gutera uriya mukobwa inda, wabuze abandi bakobwa wazitera? Namukunze. Waramukunze ugera nubwo umutera inda? Ambwiye ko unezerwa. Njyewe, kuri njyewe nta kibazo, ni umwuzukuru, ndanamukeneye pe, birananejejeje ko mbashe kubona umwuzukuru. Ikibazo ni kimwe, nyirankotsa biragenda gute? Nyirankotsa ntuzomubwira ko namuteye inda umwana we. Nzabimubwira njyewe, Foromina? Canke papa azobimubwira. Ririya sasu urarihera hehe mwo kabyara we? Uzobwira papa mubwire. Ukoze amahano. Urabizi neza ko ntumvikana na Nyirankotsa. Ufashe umukobwa we w'umuteye inda. Ngiye kuri ngewe kumutera inda nta n'icyo bintwaye kumpa umwuzukuru. Nyina nabyumva akumva ko ari manzi wa Foromina, biragenda ute? Kunkojeje isoni. Mama kuri mbabarira jeje namutenda kubera ko Neri naramukundaga turakundana. Polisi ubwo bwo kubibabwira rero. Mwatangiye gukundana ryari? Kuva ryari mukundana na Neri? Kuva kiza ngaha. Kuki utabimbwiye mbere? Nagutinye nazi ko uzocunyirukana. Aha, njyewe ibyanjye nta kibazo rwose. Ndamubwira papa. Ndamubwira nta kibazo, nta kindi gisigaye. Bambwira na mama Neri. Bambwira na mama Neri. Gamva imbere genda. Ariko urambabarira. Genda nyine. Uramubwira bose uramubwira. Ndababwira. Ariko wambabariye cyane kuko umwuzukuru ndamushaka. Yego. Ariko nimubabare cyane. Mwana wa, sinakwemera ko ubyarana na Neri. Baba bantsinze igitego. Iriya nda igomba kuvamo. Murakomeye. Ego turakomeye. Izuba kabanze n'igihuse. Yewe. Ariko rero amaze iminsi imvura iri kugwa. Imico nayo bikenewe kugira ngo n'imyaka yume abantu bahinze. Ego. Narinje kureba Nyirankotsa, arimo ari hafi. Nyirankotsa? Oya ntawe uhari. Simbizi umva simba nanashaka no kumenya gahunda yawe yiwe. Agomba ashaka kuyimenya. Ntacyo se. Buriya kubera ko kenshi umenyereye ko akunda kuba ari mu rugo. Urumvaga ko wenda nta handi hantu yaba yatarabukiye. Wapi simbizi. Ahubwo se wamenye amakuru? Amakuru? Kagira inkuru. Wa mukobwa nakubwiraga. Uretse gato. Ubushize se ubwo duherukana? Ntabwo naje ngakubwira kuri wa mukobwa. Yego ndabyibutse. Icyagiye mbikusobanurira. Ubu ngubu bamuteye inda. Oya. Aratwite. Cyane. Ariko ntumbaze umuntu waba warayimuteye. Iki? Aratwite pe. Sinakubwiraga. Erega umwana agenda nka nyina. Mwana w'umukobwa. Narabikubwiraga ukagira ngo ndakubishye. Uriya mukobwa uko byari kugenda kose. Nawe ngo wari wabonye umusherira. Nabonaga aratwite nibyo urabizi. Aratwite. Aratwite. Ayo makuru. Aha. Si wari wabonye umukobwa? Ariko kandi ukabimbwira byinshi. Nge narabikubwiraga nkakubwira turiya mukobwa ha nushaka urekane nawe. Wewe wagiraga ngo ndi kugushaka wenda kugutandukanya wowe nawe. Kandi nta gahunda habe namba. Nta gahunda nayo ifite kugutandukanya nawe, ahubwo ni nakabanga nakugiraga kubera ko hari ukuntu abakobwa biyoberanya ugasanga bari gucabiranya ugasanga nyine sinzi. Nabikubwiye. Aratwite rero. Birantunguye ndetse na cyane. Ntabwo nabyibazaga kuri urwo rwego. Ubwo wanasanga na nyina bagiye nyine kubera yataye umutwe nyina. Ubwo wasanga bagiye cyangwa akaba yagiye nko gushaka umuganga wayikuramo. Nyina yabutejwe nuko umwana wese atwite. No ese yabura kudahangayika. Ushobora gusanga aribyo gahunda bagiyemo bamugani. Byashoboka simbizi ariko ntabwo mbizi gahunda zabo, gusa niko nzi kuriya mukobwa atwite. Ariko amakuru yabo ushobora kubakurikiranira hafi cyane nawe. Mba nyazi cyane ntabwo nayayoberwa. Ni nkuko yaba anatwite atazi n'uwayimuterega, nabonaga kari agakobwa gacabiranya. Kugera kuri urwo rwego se ku buryo kugera kuri urwo rwego. Ahubwo se ngutegurira agacyayi. Nta kibazo. Yego. Kanze nkurebere karacyari. Umwana atwite. Sinzi mpamagara inyuma. Ibyo bidasobanutse. Oui, allô? Bite amakuru? Meze neza? Ese bite ko ngeze mu rugo nkaba nsanze utahari? Werekeje? Ku buryo na telefone se naguhamagaye bwa mbere ukanga kwitaba, ni ibyo wari urimo? Ariko se mbwira, ibintu numvise koko nibyo cyangwa barambeshya ni amagambo y'abantu? Umwana ngo aratwite? Neri, c'est pas possible. Vraiment c'est pas possible. Oya, ntabwo ibyo bintu wabimbwira. Gute se kweri? Nzi ko umwana ari kumwe na mama we, ugomba kumwitaho ukamukurikirana. Biriya byose rega tuba turi muri deal z'amafaranga, ni gahunda z'amafaranga kandi nawe urabizi. Ni ukugira ngo tubone amafaranga, si byo? Ntabwo wagombye kwitwara gutyo kugira ngo bigeze aho umwana bamutera inda. Oya, urambabaje. Reba nka murumuna we Queen yafashwe ku ngufu bamutera inda, twari turwana n'ibyo bibazo nabyo ubwabyo, none reba hajemo n'icyanire. Oya, ntabwo binejeje kabisa. Oya, ntambwishye. Mbega. Okay. It's fine. Mama. None Neri, wakomeje kuribwa? Ibiki wampaye? Ndi kubabara cyane. Wihangane, ariko ihangane. Ihangane uri bukire ukaba neza. Ihangane ariko Neri, kandi uragwa hasi. Ihangane Poli. Ndi kubabara cyane. Urwara mu nda. Arangije. Mama atabara ngukure. Ni ibiki koko wampaye? Ihangane uramera neza, uri bumere neza. Bajya gushyira batandaraje. Bashye batandaraje se habaye iki? Ko numva uvuga ngo abazimu bashye batandaraje, uri kubona habaye iki? Ni ikihe gitangaza cyo? Mama, umwana wanjye abaye iki? None se ariko njyewe yambwiye ngo nimwereke ahantu aryama, ngo amuryamishije mu ntebe, intebe dore ngaho atangiye gutaka. Neri, mama ndapfuye. Uri kuri bwa Neri? Ye? Munda. From undogeye umwana. Njyewe muroga, njye nigeze mukoraho wamubashije. Nigeze muroga njyewe Foromina. Gusa umwana wanjye ari kubabara Forome. Mbabarira ubwira umwana wanjye. Nari mbise kubera za mpuhwe za kibyeyi, namufashe ndamuryamisha, njye muryamisha ahangaha, za mpuhwe za kibyeyi, umwana ari gutaka, none wumva ngo ndamuroze. Murogeye he? Wabura gute? Tujye kwa muganga. Ndapfuye. Forome, ko uyu mwana atwite. Ntubizi neza ko uyu mwana atwite. None se yabaye? Umugizi ute Forome? Nta kintu na kimwe njye nigeze nkora. Oya, ariko umwana ni muzima. Reka se uretse gusakuza. Ese kubona umwana atari muzima? Umwana ni muzima. Foromina, dore amaraso. Umwana yambaye amaraso Foromina, we mwana yambaye amaraso Foromina. None ndakora iki? Tujyane umwana kwa muganga cyangwa kuvuza induru aho? Uri gukomeza usakuza, usakurishwa n'iki? Ni muzima. Agatima karacyari gutera. Va mu bintu byo guhamagara, shakisha ukuntu uzana imodoka. Umbiranga ni kumwamura mu. Umwana wanjye arapfuye. Buki buki. Buki. Njyewe ntabwo nigeze mwica nta kintu. Ceceka. Ujya, ceceka. Kuki? Si mwebwe ibi byaje ryari? Njyewe umwana yambwiye ngo ari kumva ameze nabi, ngo ari kuribwa mu nda, ngo nimwereke ahantu aryama. Ndangije mwereka hano mu ntebe, genda mu cyumba ngiye kuzana ishuka ndayimworose, umwana ari gutitira arimo aravuga ngo ari kuribwa mu nda. Urumva nta kindi kintu nigeze nkora. Mwakuri mwarasaze. Mana yanjye. Mubura guhamagara ambulance ibyo cyangwa mujyane kwa muganga nubwo murasakuza kumutera hejuru. Ni uwo mugore ari kuri kurira niwe uri gusakuza, ntabwo ari njye uri gusakuza. Arimo aravuga ngo ngiye murogeye umwana zamuwe zanjye zo kwakira umwana, nkavuga ati reka muryamishe. Mucika mucana umwuka. Neri? Mana yanjye, ibi noneho ni ibiki mukagira? Njyewe nigeze nkora ku mwana wawe ko namuhaye ahantu aryama. Anyiciye umwana. Mana yanjye. Muceceke. Umwana wanjye aratwite byamuhaye ibyago gisate. Se wazibye bagahamagara ambulance ikaza ikamujyana kwa muganga. Ukiri gusakuza ubundi uri kumuvura ubundi kari amarira yawe. Nta soni. Uracyafite amarira. Umwana wanjye ntabwo uramurya. Ugira amahirwe kwa muganga bazi bamwongera umwuka umwuka agira ahumeka. Napfa uramurya. Fromi uhene uzikurunguka. Ni muzima ariko reka kwiri gusakuza. Ubwo uri kubona uwo mwana atari guhumeka, uri kubona atari muzima. Kinduri yakwishe. Njyewe ndi umubyeyi wo gufata umwana ngiye nkamwica nta. Abantu bakunda kurira bagira amarira. Okay. Sinojye kumva induru muceceke mumutunganye tumujyane kwa muganga. Natwe dutunganye tumutware kurya. Turoboze dufate umwana tumujyane. Karibu. Hai. Muraho. Yego, karibu. Mustari. Mwiza mutese. Aha. Ntako bimeze. Ko mbona mutuje mwenyine. Ibisanzwe. Nanjye mba naje kugira nk'abasuhuje. Abareka mbanyuriho mbasuhuzeho nk'abaturanyi. Amakuru ya Manzi se ko maze iminsi ntamubona. Yewe ibya Manzi byo ni birebire ntabwo byoroshye. Birapfira he? Umwana wanjye nyine ari kwa muganga. Ariko nyine ameze nk'umurambo. Ararwaye se? Ntabwo arwaye. Ntavuga, ntabwo arya, ntabwo ajya kunya, nta kintu na kimwe. Ameze nk'ikintu cy'igishusho cyabaye ikintu cy'ikirobo ukuntu. None se nyine kwa muganga baramupima bagasanga ntabwo arwaye, ahubwo ararwaje. Ariko nubwo arwaje akaba arwaje Neri, nubwo amurwaje bose ubona barabaye abarwayi. Neri se abarwaye iki? Ko mperuka mu minsi yashize sinabonagamo hanura. Neri amaze iminsi arwaye, sinzi ikintu arwaye. Kurwara bisanzwe kugeza ajya kwa muganga. Ariko nyine wumva nk'umwana wanjye niwe umurwaje. Umwana uramuvugisha ntagusubiza, umwana wamubwira ati fata n'ibiryo basurye ntago ari kurya, nta kintu na kimwe mbese ari gukora, ni ibibazo. Yaracecetse kwa kundi ufata supago ugashyira ku munwa niko nawe bimeze. Polisa ntabwo ntabwo nari nzi ko ibyo bibazo byose bifite, kuko nari maze iminsi ntabona Manzi, nabarekanye rero ngo usuhuze nkubaza ukuntu ameze ko namubona. None se Neri we yaba arwaye iki se? Nta makuru mufite? Ntabwo mbizi ibintu yaba arwaye. Kugeza ubu nanjye nibaza ikintu Neri yaba arwaye, ntabwo ndagisobanukirwa. Twamusuye se tukareba ikibazo afite? Ariko njye nari mvuyeyo, ariko buriya nyina ntegereje nyina numve ikintu ari buze atubwira. Mama we ariyo none? Nyina yagiyeyo, niho yari ari. Abavandimwe se barwaye kwa muganga ari babiri. Ibibazo nyine. Ariko abantu barwariye umuntu yemeye kugerayo cyangwa dutegereze mama we abanze aze baha amakuru yo? Umuntu yemerewe kugerayo, ariko mbere y'uko ujyayo njye numva ibyiza twategereza nyina, kuko nyina ndabizi mu kanya araba aje, wenda tubwire uko biba. Ariko se uriya mugore ukuntu ameze, buriya aratubwira? Njye si ntabwo nabimenya cyane, wenda ko atari buze kutubwira cyane Ni cyane. nk'uko n'amakuru yayaduhisha. Uriya sinjya amumenyera, ntabwo njya mwizera. Buriya ashobora no kugira ntagire n'icyo adutangariza, akatwihorera. Ese Manzi wenda amaze nk'iminsi nk'ingaho ubwo ajya kwa muganga? Ni iminsi 3. Iminsi 3? Ubwo nawe Manzi nturamubona? Nanjye Manzi ntabwo ndamubona kugeza aya masaha. Manzi ntihari. Nta bindi bintu narenza uretse kuvuga ngo pole sana, kubera ko ni pole ntabwo. Urugo rwajemo ikibazo gikomeye, Mana yanjye. Nawe se umuhamagaye ubwo ntabwo yitaho nibura? Manzi ntabwo ndakubwiye ngo yabaye umuntu utavuga. Kubera urukundo gusa? Ntabwo mbizi. Cyangwa hari ibindi bintu biri inyuma wenda umuntu Nk'ibiki se byaba atari urukundo? Ariko mperuka mu minsi yashize uri kumbwira ngo ibintu by'uburozi nk'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ibyo byo ntabyo nzi, ntabwo mbizi. Ushize mu Manzi duherukana ubwo uri kunganiriza umbwira ngo Manzi cya kigore cyaramuroze cy'inyuma uri kumbwira. Nyine niko njye nakubwiraga, kubera ko kiriya kigore nabonaga kimeze nk'icyaroze umwana wanjye. Mbese bihuriye he n'umwana kuba ari kwa muganga arwaje undi? Byaba ari ibirozi se bigatwara umwana? Cyangwa akaba ari kujijisha, ahubwo Manzi ariwe ukomeje kujura mu burozi, umukobwa akajya kumurwaza. Ibyo ntabwo byashoboka. Yego ko mama, ubwo urambwira ngo tuyobeye umurwayi hagati ya Manzi na Neri. Umurwayi ni Neri, uri gufata imiti ni Neri. Manzi we ni umurwaza, ariko ameze nawe nk'uwarwaye. Ubona kubasengera nyine, dore nta kundi rero si umuntu yavanga. Ntabwo byoroshye. Inkuru z'abana zirambabaje pe. Sinzi icyo umuntu ari bukore. Reka ntegereze uriya mugore twumve ko ari buze. Naza ubwo urabyumva, wenda twamubaza amakuru, umuntu akumva uko bimeze. Byaba ngombwa nanjye nimugoroba nkaza kugendayo. Noneho ukuntu baba abana bari inshuti zanjye, niga nibaza nahamagara telefone ntayitaba. Ubwo ndananiwe, reka mbe ngiye kuryama, ndumva ntameze neza nanjye. Maze njye kuryama. Lucas nibura arahari? Kamwe mutegereje Lucas ndebe ko tuganira. Yewe, ibintu byancanze, nawe tegereza, sinzi. Kamwe mutegereje ndebe. Rero urugo ko ari hatari ba. Kurwara, kurwana, kutumvikana, amanyanga, nanjye bamereye nabi yego.